Pasi ni hagati cyane kwa Diagne muri defense. Ni defense ya ekipe ya Rayon Sport. Mpira Diagne Youssou cyawufite, arashakisha uwaha. Attention, aragacuma neza cyane kwa Iraguha Haji mu ruhande rw'iburyo niho bari gukinira. Iraguha Haji, umupira kwa Sefu Niyonzima Olivier. Sefu ashyira umupira neza cyane kwa Ndayishimiye Richard Cassel, international Burundi. Aragacuma neza cyane, aragoka Kagege, umupira kwa Keve, contrôle y'imoso, aragapasa neza cyane kwa Sefu na Keve Muhire Runi Murabuturo Boy. Keve Muhire arazamuka yihuta, umupira kwa Basane mu ruhande rw'ibumoso rwa Rayon Sport. Basane, umupira kwa Keve Muhire. Keve Muhire ashyira umupira kwa Ndayishimiye Richard, passe kwa Keve, passe kwa Sefu. Reka turebe Sefu, passe Ombolenga, passe imbere zamu rya APR, shoti! Keve afashwe n'ibice, umupira utera hejuru y'izamu. Keve, Keve, turibaza yaragiye gupasa, yaragiye gutera, awuteye nabi, aho kugira ngo yateye awuzana imbere y'izamu kugira ngo tere umwanya kabegeremo. Ayayaya, bakuyemo ayibona Azizi Masame Kuranya. Avuyemo Umurenga, yananiwe. Gilbert yamwishe cyane, yamwirukangije cyane. Avuyemo Umurenga na Iraguha Haji, Yinjiyemo Bagayogo na Serumogo Ali Omar. Izo mpinduka ebyiri Rayon Sport ikoze. Adama Bagayogo ajya bamukomera amashyi menshi cyane, abareba baramukunda cyane, akaba ari uko rugenza cyane. Rero impinduka ebyiri, Bagayogo yinjirana na Serumogo Ali Omar, Iraguha Haji na Umurenga bavamo. Kipe ya Sport nizo mpinduka ikoze. Tumeka passe kwa Clement muri défense équipe ya APR. Attention, passe Tadeo Lwanga, passe Mamadou Lamine Bayo, niwe Piara aragacuma neza cyane kwa Ramadhani Nibizi, ishoti turikagurika ku mupira, awutera hanze, aramutereka imbere zamu rya Khadime Ndiaye. Muri bureba mukino muri musesengura kabisa, mwibera divayi ikosora, ikinyobwa cyiza cyane gikozwe mu kina tangawiza. Hirya no hino mu gihugu urayibona kabisa. Ikarito irangura 8,000, ukayicuruza 12,000. Gira rero urangure witeze imbere, hanyuma munywere divayi ikosora iryoshye cyane muri canette nziza cyane. Akora umupira n'amaboko. Penalty ikipe ya Rayon Sport! Ni penalty cyangwa ni kosa? Yewe, ikarita y'umuhondo, ikarita y'umuhondo! Abantu bari bazi ko ari penalty, ariko reka turabe icyerekanye umusifuzi muremure wa Moise. Bateye umupira mu défenseur w'ikipe ya APR, arawukora, ashyiraho ukuboko arawukora, ashyiraho ukuboko arawukora. Coup franc ikipe ya Rayon Sport, ariko ntaho bitaniye na penalty. Ikarita y'umuhondo na coup franc ikipe ya Rayon Sport. Ewe, abarebe bari basaze bazi ko ari penalty. Ikarita y'umuhondo. Suwane rwose yarwanye, yakina neza Suwane rwose. Yewe. Umupira agiye kuwukuramo rwose biranga ko awukuze n'umutwe, awukuzamo amaboko, iba coup franc. Coup franc ikipe ya Rayon Sport, neza neza muri rwa ruziga, hagati ya ka gace k'uruziga, neza hagati yako, hagati ya ka gace k'uruziga n'umurongo w'urubuga rw'amahina n'umurongo wa box, niho bagiye gutererera kuva metero 21 n'ebyiri uvuye ku izamu rya APR, niho bagiye guterera coup franc. Mu by'ukuri Yari penalty ahubwo. Ari umuntu uzi kwiconga. Ubona yakoreyemo. Ari umuntu uzi kwiconga rwose, byaba ari urucabana. Amaso yose abarebe bagiye kuyahanga nde? Batangiye kwatsa amatorosi, bavuga bati ntawamenya. APR, abafana bayo nabo bafunze kidori, bati Imana Nyagasani udutabare. Coup franc ikipe ya Rayon, metero nkeya cyane, wagira ngo ni penalty. Amatsiko ni yose. Umusifuzi ati mutere. Attention, reka turebe. Atori kona, utera mu rukuta, kona Rayon, kona. Ariko umupira urebye ku mashusho yakoreye muri box yari kuba penalty, ariko bateye coup franc. Kona. Pasanye, reka turebe ishoti, contre-attaque, ikipe ya APR barazamuka bihuta, Bersene Tuguma. Hindura umupira nabi, umuzamu arawufata, arawuruka, arongera arawufata. Match itangiye kuryoha. Umupira kuri Nsabimana Aimable, hatari iminota 80, 0-0. Reka turebe Nsabimana Aimable cyangwa umuntu Aimable, umupira kwenda kwa Basane Kuranya ku ruhande rw'ibumoso, pase kwa Sefu. Sefu pira bamukura, ugaruka kwa Basane, abareba umupira agaturukiza kwa Ndayishimiye Richard. Iminota 10 nibura 90 kuzura. Umupira kwa Serumogo mu ruhande rw'iburyo, Serumogo arayizamura, Clement aragoka umupira arawurenza no kurangurwa n'ikipe ya Rayon Sport. Foul alert. Ibyo twamenyesha ko yahindurira abantu bombi, uwo bita Serumogo Ali Omar ndetse na Bagayego baje kuri couloir y'iburyo. Ubu Rayon Sport ntiyashyize imbaraga n'irimo irakinira mwaravuye penalty mu myanya. Hatari, hatari, inkoni ikomeje kubira itogota kandi idacaniriye. Arabapira bati wakoze kuva ikipe ya APR mu ruhande rw'imoso. Ko divayi yose rero irangura 8000 ukayigurisha kuri 12, iri muri karoti ifunze neza cyane. Aho bacuruza liqueur hose habarize divayi ikosora, irari ku bwawe. Hamagara 0783912661, 0783912661, ubashe rwose kwirangura divayi ikosora, unayibonererwe neza cyane, yes. Attention gato yabarisa mu kibazo ikipe ya APR. Ziberi Mugisha barafindusha umuruhande rw'ibumoso, arayipasa neza cyane kwa Nibizi Ramadhan. Attention, umupira kwa Ruboneka, Ruboneka imbere y'izo umubare uyobye, kona, kona, Piara. Match itangiye gushyuha cyane mu minota ya nyuma, ntibifuza kugabana amanota. Iminota 82, harabura 8, 90 kuzura, baracyari 0-0. Kona ikipe ya APR ajya kwitera, Ruboneka arawukuba inkondo, arayizamura, umupira muremure cyane urarenga, kona nta kivuyemo, urengera ku rundi ruhande rw'ibumoso no kuyungurwa n'ikipe ya Rayon Sport kwa rw'ibumoso rwa Bugingo Hakimu BH 24 kwa Sefu, subiza Bugingo Hakimu. Bugingo Hakimu atera umupira muremure, aragoka, niyo mugabo kuba awukuramo, birwa kwa Serumogo, comeka agapira ariko arawurenzaho bita mu gisasi pira no kurangurwa n'ikipe ya Rayon Sport kwa rw'iburyo rwa Serumogo wa Leomar Sore. Rayon Sport yaguze mukora muri Kiyovu Sport. Abayovu ejo barakina na Musanze. Abantu nibaza kuba babashije kweguka kwirebera Kiyovu na Musanze i Nyamirambo. Comeka pasi agapira mwerekeze, attention, mwerekeze, abo ni abareyo, mwerekeze, mwerekeze, umupira kwa Bugingo Kimara, izamure, kona, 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 Rayon yahagurutse. Abafana hagati bavuze mu kirere, mufane, turashaka icy'umufana, turashaka icy'umukinnyi wa 12, 11, ntabwo turimo turibaza. Aravuga ati abatoza b'umupira babwira abakinnyi ba Rayon Sport ati mwese mujyana muri box mushaka igitego, ariko bita Basane nakosohane nawe aryama hasi. Abarayo batse amatoroshi, stade yose bayakije amatoroshi, bati nikinajyamo kijyemo, twagifotoye, twatanze sho, twakije amatoroshi. Kona ikipe ya Rayon Sport, kona ikipe ya Rayon Sport ajya kwitera kapiteni Mwerekeze, kona, kubita ibipfunsi, awukuramo umuzamu Pavel Nzira, umupira uragenda urengera ku ruhande rw'iburyo, ni ukurengurwa n'ikipe ya Rayon Sport. Hatari kabisa, otore, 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 agiye kwirengurira Aziz Basane Kulanya International Cameroun, Yaounde, Douala n'indi mijyi nka za Limbe. Attention, arawurengura Serumogo, gonga n'umutwe Nigena Clement, umupira ntabwo urarenga, awutera awugarura mu rubuga rw'amahine, gonga n'umutwe Taderanga. Attention, kuro Sefu Niyonzima Olivier Sefu, gonga n'umutwe neza cyane, umupira kwa Keve, umupira kwa Forunganye, kuraho umupira ugaruka kwa Nibizi Ramadhan, contrôle, Sefu aragoboka neza cyane, ariko umupira beramo amagera mineba. APR yazamuka yihuta, umupira muremure kwa Ruboneka, we mu bana muremure Gilbert, mu mupira muremure. Iminota 85, harabura iminota 5, 90 ikuzura kode, APR 0, Rayon Sport 0. Eganyeza akanyenyeri. Akanyenyeri k'umugisha. Yes, Attention, ikipe ya APR isimbuza Kidebera agiyemo. Kidebera avuyemo, agiyemo, avamo Lamine Ba. Lamine Ba avamo ajyamo Kidebere ngo Kidebere Johnson turarenga ariya mpira. Attention, iterwa n'ikipe ya Sport muri minota 5 ya nyuma. Elenga Kanga mukanya arajyamo kurangwa ekipe ya Sport, umusore ukomoka muri Congo Brazzaville, ukomoka mu gihugu kimwe n'umuzamu wa APR Pavel Nzira. Suze umupira inyuma, niyo bagiye gutera kufura ikipe ya Sport. Stade yose abareba bayakije amatoroshi, amatelefone yabo bazakije kabisa itoroshi hariya. Kina umupira inyuma kata kwa Youssou Diagne. Attention, Youssou Diagne atera umupira muremure, gonga n'umutwe Folnganyi, ariko nta muntu awuhaye, awuhera umuzamu ahubwo Pavel Nzira, umuzamu w'ikipe ya APR. Aragapasi imbere kwa Clement, umupira kwa Chedebere, Chedebere Johnson Lodobo. Chedebere aramangamanga umupira bamukuraho. Ndayishimiye Richard arahagoboka. Attention, baramusubiza. Ndayishimiye Richard, passe, reka turebe, ariko Chedebere arongera arahagoboka. Umupira kwa Ruboneka hagati mu kibuga. Ruboneka arazamuka yihuta, Ruboneka, ariko umupira baramuhagarika neza cyane. Youssou Diagne, Youssou Diagne, Youssou Diagne arayicomeka kwa Forunganye, proteza neza cyane Pavel Nzira. Youssou Diagne arabatereka pasi mwene wacu. Forunganye dutabare, aduhesha amanota 3, inoti y'500,000 tuyitaha. 500. Kabisa. Agiye kujyamo uwo bita Elenga Kanga, Elenga Kanga Junior Prince, akaba agiye musimbura Aziz Basane. Bose bafite teinture mu mutwe, bagira ngo bashyizemo akawunga mu mutwe. Agiyemo rero Elenga Kanga asimbura Aziz Basane. Iminota irakomeza kwicuma, ni 87 ishyira 88. Rayon Sport ubusa, kipe APR ubusa. Iracyari Radiyo Rwanda, aracyari kwizigira, aracyari rugangura kabisa, akaba ari uko bimeze. Pasi ya Pavel Nzira Hamza mu ekipa APR, aragapasa neza cyane kwa Niyigena Clement, Niyigena Clement. Attention, mu kibuga 42, umupira barawutakaza. Claude aragakomeza cyane, abareba barawutwara. Richard, attention, Kevin Muhire aragashyira ruguru. Bagayoko arabacenga, arabasigo. Attention, Bagayoko aragashyira kwa Ndayishimiye Richard, aragwa Kajeje, umupira wamukuraho. Kajeje aragucenga neza, araguhoza, aravuga ati mutuze dukine. Turakwaniye na Clement. Attention, teka pase ndende, Kidebere Johnson Mwadobo ku ruhande rw'iburyo. Attention, Elenga Kanga asiga umuntu, baramukurura bamutereka hasi. Karita y'umuhondo kuri Byiringiro Jean Gilbert Kajeje, amakosa akoreye Elenga Kanga, kufa ikipe ya Rayon Sport kwa rw'ibumoso, Claude. Ebyo kabisa, uwo bita Elenga Kanga yari ifashe umupira mwiza cyane kabisa. Arihuta cyane. Arihuta cyane, Kidebere wagira ngo yanyweye umufa w'impongo, wagira ngo yanyweye umufa w'impongo n'ibicucumi by'ibitoki. Iminota ya nyuma, bareyo stade barayitigishije yose, stade iri kumva umurindi w'umureo. Bavuga bati ntabamenya, aba APR nabo bati murabeshyera ubusa. Kufa kipe ya Sport imbere gato cyane ku ruhande rw'imoso, ku ruhande rw'iburyo bw'ikipe ya APR nibagiye kwiterera Muhire Kevin. Attention, Muhire Kevin, kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport, kufuri iri kure, arayizamura, gonga n'umutwe bakizizamu. Abasore b'ikipe ya APR barazamuka bihuta. Reka turebe, fata umuntu mu ishingwaraniga, tereka hasi, karita muntu kuri Sudani, ikosa akoreye n'ibizira. Byari ngombwa cyane kubera ko hari contre-attaque yari yagiye kurema. Amushyize ku wakajwiga, arakanda, atereka hasi. Contre-attaque cyane. Hanyuma neza ko karibu sauce tomate yamaze kugera iwanyu, yuje intungamubiri ikungahaye rwose, gakora isosi nziza cyane ifashe hamwe na karibu sauce tomate. Karibu ku meza rwose. Iminota 3 y'inyongera. Biryoshye cyane, 3 y'inyongera, 90. Iminota 3 y'inyongera, iminota 3 y'inyongera, kabaye kabaye. Dakika ni 3 za nyongeza hapo uwanjani Stade National Amahoro i Remera. Kufa kipe APR, umurongo ugabanyije kabiri, iminota 3 y'inyongera. Umupira muremure cyane uramurengana Gilbert, umupira no kurengurwa na Serumugwale Omar ukina ku ruhande rw'iburyo rw'ikipe ya Rayon Sport. Iminota 3 y'inyongera, derby. y'u Rwanda, derby y'urw'imisozi igihumbi. Adama Bagayoko amukorera ikosa, umusifuzi aravuga ati: "Mwakoze amakosa." Ni kufura y'ikipe ya Siporo hafi y'umurongo wa kabiri, ikarita y'umuhondo. Bararwanye, dore ingumi bobobo, attention, bararwanye hano, attention. Uretse Ndayishimiye Richard ashondana cyane na Tadeo Rwangariya, bashondana cyane. Sifuzi mu rwego rwo gukemura izi mpaka afata ikarita y'umuhondo, abwira Richard ati: "Nk'ubwo ngubwo ko ikosa ryari iryanyu, wajyaga kuzana amahane, uzana agatuza ukarega imbere hano, wari uri mu biki?" Ikarita y'umuhondo rero bayimuhaye, ikarita bayimuhaye, na sefu bahita bayimuha, na sefu bahita bayimuha, na sefu bahita bamuha ikarita y'umuhondo, nubwo atari kubyumva, atabyemera. Afite indi karita? Nta yindi ihari, ari umutuku, ntayo, niyo ya mbere. Komora ari umutuku, komora ari umutuku, arimo arakuramo aho wanditse. Aya ni iya mbere. Yari iya mbere, arashaka ikaramu. Nayo abantu barashaka ikarita itukura. Oya, ni iya mbere. Ni iya mbere, ni iya mbere. Ikarita y'umuhondo. Karibu Sosomate rero, bababwiye ko yifuza kwirangura ahamagara 0782742055. Yani Karibu Sosomate. Hanyuma nanone Nyarugenge Driving and Language School, nushaka kwiga ukabona permis na provisoire mu buryo bukoroheye cyane, wize imodoka iminsi 30, provisoire ukayiga iminsi 7, ukiga indimi mu gihe cy'iminsi 90 ukazididiriza, ugomba kujya kwiyandikisha muri Nyarugenge Driving and Language School ikorera hariya ku Nkundamahoro aharebana na WASAC. Wanahamagara 07829440, 0782949442. Aya yaragerageje ishoti ya Gamabaga ukariterera kure, umuzamu Pavel Nzira asa nkaho afata, uramucika, arongera arawufata, ashaka kuyataka Forunganye. Umupira muremure, attention, rwanga n'umutwe umuvandimwe Kagege, umupira ugaruka ku muzamu Pavel Nzira. Iminota 3 bongeyeho kabisa, akanya gato cyane, isaha n'isaha, umunota. Umusifuzi Murinda ngaho muri araza kuwusoza, biracyari ubusa ku busa. Iminota 3 bongeyeho, reka da, uwo mukino ukaba urangiye hano kuri Stade National Amahoro i Remera. Amakipe yombi aguye miswi, ubusa ku busa, ubusa ku busa, ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APR. Ngibi ibirori bya ruhago byari byateranyije imbaga y'abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda, amakipe akunzwe mu gihugu, afanwa n'abafana benshi cyane, abantu benshi baje kwiyumvisha umukino, kuko birangiye rero ubusa ku busa. Akaruko birangiye neza neza saa 1:52 nibwo umukino urangiye. Claude, Rayon Sport ubusa, ikipe ya APR ubusa, Claude. Nibyo kabisa, dushimire cyane abafatanyabikorwa barimo Rama Travel Agency, iya mbere mu Rwanda ikomeje gufasha abantu mu bijyanye n'ingendo zo mu kirere, abifuza.